Gufata umugore n'abana bawe, Jesus is ukabafata, Lord. ukabagaburira, nta n'ikindi. Mu gihe ukora, ukorera umugore wawe. Uragaburira, akansuzugura, ndamukubita. Jesus Mwese is abagore Lord. banyu, ibibazo ni ukubasuzugura. Mwebwe ntabwo mubasuzugura. Ibyo turabikora, ariko tubikora igihe natwe badusuzuguye. Noneho niba umuntu wamubwiye ati: "Twe dukeneye nyine tujyane hehe gukora ibi na ibi," yarangiza akavyanga. None se kubera icyo badashaka ko dukuba amashyi? Wamugaburiye. Hey! Aye mi te mi Tugomba ba gukuba mi. amashu, tukayasoza. Twamara gukuba amashu, ubundi nkamufata. Wamugaburiye akabyanga, uzamuzane mbanze musuzume. Ah, nzamukuzanira kuwa gatatu, nitwongera tugaruka mu nama yewe nzamukuzanira. Inama y'ubutaha ni ukuzana iki? Buri mugabo n'umugore we. Ni ukuzana umugore, ubundi nkamushyira ahagaragara, muzaba mubona ukuntu yabaye incunguru, atamesa, atagira ibiki, atanakaraba, ibiciro bwaramwishe kubera kurara mu kabari. Wamuguriye iyo sabune yanga gukaraba. Nta kintu aba yabuze pe. Amafaranga ndemera kumuhereza 5000 ngo agende yirwaneho, ariko nta nyungu. Ntacyo, reka ibyo ngibyo. Inama y'uyu munsi reka tusubike, dore n'igihe n'amasaha aradufasha. Jesu. Ariko mu nama y'ubutaha, wa mugabo, taha ugende wifate neza mu rugo rwawe. Inama y'ubutaha, buri mugabo n'umugore we. Jesu. Byumvikana? Aha gitifu. Jesu. Ndabona ibyawe ari barabara, cyangwa nawe wongerekera umugore. Uteretera umugore se gute? Naho igihe na giti nawe ningufata, Jesu. ubwo waba uri gitifu unyobora, nzakujyana hehe? Mbare ya mbare. Oya, ibyo byo ndabyumva. Eh. Iyo nawe Yesu! mutereta barakunaniye. Kuko nkubonanye kabiri nawe muri Ikintu kumwe. Mubwiye, ikintu mubwiye, iriya ni inama mba ndi kumuha. Okay. Eh. Ubwo inama y'uyu munsi basi reka nyine, kuko natwe tutashye, tujye kwitegura, twite ku babyeyi nyine n'abagore, nta shida. Nta ribi. Inama tuyisoze, ubutaha buri mugabo ko mutansubiza, ntabwo mubishaka se kuza? Buri mugabo n'umugore wiwe. Umugore ntabwo wiwe. nta kibazo. Eh, n'abagore banyu mugende mubabwire azaze mu nama. Ushaka gufata agatanya ayifate, sinshaka ko hazicana umugabo n'umugore. Ubwo se buriya njyewe azankundira? Azagukunda se? Azabuzwa n'iki? Yabaye Jesus! byarangiye. Wowe Yesu! uzamubwire azitabe gitifu hano ku kagari. Umuntu ugomba kwitaba abayobozi. Eh? Siko bimeze? Reka turangize inama rero. Nta Jesu. kibazo, yisoza. Ubwo ndajya kujya Yesu! kubimubwira, numve nimba byemera. Uturinete twagerayo gitifu, ngende muyobe tu. Fata ibibazo Yesu! byawe ugende. Ibyo ni byo bituma musuzugura abagore banyu. Mpora ku cyangwereka. Ibyo byangwe rero, Yesu! nibyo bibashuka. Eh, gitifu. Komera mujyane Mama amahoro. zako niko fresh tu turi Nta kumwe. ribi mu.